Madara, igira hino rebe to reba hano. Yo! Wabibonye? Mbega byiza we! Festival ya muzika! Cyane! Harimo na korali de Kigali! Tuzajyana! Muza se noneho! Sinagusezeranije se ko mu byo utazambura nta hano iwanjye n'ibyishimo birimo madara! Icyo ni cyo ngukundira rero! Koranga rwose! Utyo rero! Urumva ko umuziki wageze hano iwacu? Ni ukuri ntako bisa pe! Umva! Aha sinshobora kuhatangwa nubwo haba iki! Nta mpamvu nimo! Wowe se ubu wahatangwa? Nkibikabe! Na usigaye numwe muzaze mwiserukiramuco ry'indirimbo rizabera mu Ntare na Rusoror kuwa kane no ku cyumweru ku itariki 24 na 27 Werurwe guhera saa 12 z'umugoroba muri Kigali ka Free Zone ni kuwa gatanu tariki 25 Werurwe ni Musanze kuwa gatandatu tariki 26 Werurwe guhera saa 12 za nimugoroba kwinjira mu Ntare arena ni 10,000 hasanzwe 20 muri VIP na 30 muri VVIP Wifuza kujya mu bitaramo byombi mu Ntare arena agabanyirizwa 50% ku itike ya kabiri guri itike ukoresheje telefone yawe ukanza akanyenyeri 7.5 urwego cyangwa ugiye ku rubuga rwa y'eshatu akadomo PMG akadomo rwa ugakurikiza amabwiriza iyi festival ya muzika izitabirwa n'amakorali akomeye yo mu Rwanda ayo muri Ghana no muri Nigeria yateguwe na korali de Kigali ku bufatanye n'ishyirahamwe Nyafurika rigamije guteza imbere muzika ya korali muri Afrika ACGC Muzaze kwiyumvira umuziki nyawo mu runyuranyurane rw'injyana zuje ubuhanga zikananyura umutima